Icyo tugamije ni ukugira ngo mugire gute mwikure mu bukene koko ihene ebyiri ntabwo ari nkeye sibyo kandi hariho gahunda yenda veterineri ari buze kubibabwira cyangwa umufatanyabikorwa yo kwitura sibyo ariko ikituraje ishinga cyane nuko tubona mworoye koko muri gutera imbere ziri kororoka sibyo ntabwo ari bonane na Noheli muhawe sibyo kuri ntabwo ari zo kujyana ku cyokezo cyangwa kujya gushaka udufaranga tw'iminsi mikuru nizo korora nimudukoze isoni sibyo kandi natwe tuzabikurikirana sibyo kandi umuntu uzateshuka ntabwo tubafite ahangaha ni ukuri ugasaba tunaniye ntabwo ari bo bashaka ko dukorana urugendo rwo kuva mu bukene koko للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون nitwa nyirabuhane esperance tuye mu mudugudu wa gakenyeri ariko kubera ko ndi umukene ihene ngiye kuragira imana ntibimfashamo nzababwira icyo zangejejeho nzazorora nizororokana nzazigurisha nubakisha inzu kubera ko mfite ikibanza kandi nkaba ncumbitse nitwa ntambara misheri ntuye mu murenge wa rusororo akagari ka ruhanga umudugudu wa mirama iki gikorwa kuri zihene mbonye bizamfasha kugira iki kuzamura no kwishyura za mitiweli no kurihira abana ku mashuri abaterankunga ngiye ku bwanjye ndabashima cyane abantu bakoze kutwibuka ahubwo saha bazagira iki bazadukomeza gusura ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات من